Wiza nibyo kwisekesha hano mana. Ubu noneho kano kanye nta mikino ihari yahanga byo guseka. Ako gice. Hariya ngo ntago uzareba umwana. Uyu munsi uramureba. Akira. Nzagukubitira mu kiganiro ubundi gihe none hasigaye wowe uzasigara ujya kundega none tujye kuregana. Sha noneho haracuwa mbere mu muhanda. Cyako ari bakirukaho na kamera. Ntago ucika. Baye kazi bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV show nk'ubusanzwe ndabasoje kandi bifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi kuwundi reka nizere ko mwese mumeze neza aho muri mu bihugu bye bitandukanye mwese ndabasuhuje cyane ndashimira by'umwihariko wowe wakoze subscribe ndetse ukaba wandika na comment kuri buri kiganiro dukoze ndagushimira cyane iyo wanditse comment ushaka kwandika inama cyangwa igitekerezo cyangwa se n'indi nyunganizi muri comment bitewe n'ikiganiro twakoze ukaba wagira umuntu inama cyangwa se n'ubundi bufasha waba wifuza kuba wama ndakwibagirwa izina ryawe hanganura inyubutsi Gilbert ndatwizera Gilbert amakuru nimeza buri gihe uhora uri kucyangwa buri munsi buri gihe uyu munsi nagutunguye ngira ngo uraza bya bindi none wakubisema agashati amubwo ritegurwa umunsi wose mubwo witegurwa umunsi wose urabyumva nawe buri tayari witeguye akazi gihe cyose akazi wose bangitse urasa neza rwose ariko ni ibisanzwe byo ntabwo ari cyane bana yenda mu karitsiye amakuru y'iminsi ro Gilbert aho ndashima gitari urakomeye ndakomeye n'amahoro nta muntu umutekano ubwo natwe turaho n'izuba uyu munsi rero nagutekerejeho ndavuga ariko amakuru ya Gilbert tudaherukana haraciyeho iminsi tuganiriye ndetse na Samantha nyakango na wa mugore wawe ariko numva sinagukira nibwo duherukana uyu munsi rero nifuje ko twabonana kugira ngo tuganire ninakubwiye nyine ko ari akazi ari akarakana kurangiye ndari kugakora barakaka amafaranga nditari kugakora akarakazi kadahemba akazi gahemba rwose ok ntacyo ndagakora ntacyo nakora hanyuma urasa n'unyihanganira njyewe hari ibintu bitameze neza amazi iminsi numva nanabona ya mu byukuri ntago ari akazi kubera ko njyewe natekereje kuba nakubona ariko nsanga nta bundi buryo nakubonamo ntakubwiye ko ari akazi iyo nkubwira ko ngushaka ntabwo wari kuboneka none ari ikintu cyo cyerekazi ushakira se nyabona akazi ushakira ni ukuvuga ngo nacyo ntabwo ari ubusa naguhamagariye ntabwo ari amafuti naguhamagariye ni ikintu nacyo cy'akamaro kuri wowe ku buzima bwawe mbese ndetse natwe twese muri rusange njyewe maze iminsi ntabwo ari akazi ntabwo ugiye kujya mu kazi ahubwo tugiye kukaganira njye nawe tujye kuganira njye nawe wihangano nambabarire kukubeshya ariko nibwo buryo bwonyine bwashobora kugira ngo mbe nakubona hari ibintu bimaze iminsi bitameze neza bitagenda neza nabonesheje amaso n'abadukurikiye babonesheje amaso nifuza kukubwira wenda ushobora kuba warabyumvise cyangwa warabibonye cyangwa utaranabimenye nifuje njye kukubwira nk'umuntu nk'umusore nako ushobora kugira umuryango igihe icyo ari cyo cyose nifuje ko twabiganiraho ku byerekeranye nawe ndetse na Samantha ari we uvuga ko mwabyaranye urashaka ko ndakaza nakubonye oya nturakara uri guseka urimo uraseka none ngo urakaza utuma ndakara ko tumuze uzamurika nani ukarakara ntabwo ari byiza urakara n'irizuba ni kazi kawe impamvu nari maze kugibagirwa ntekereza ibindi bintu mu mutwe wanjye n'utari kubizamura kuki ukunda kwikuka ariko kuki ushaka kubyibagirwa oya impamvu rego hiro dufite umwanya wo kukibagirwa sibyo kuki udashaka kubiha umwanya rega impamvu kubiha umwanya yabyo namubwiye kandi umva nawe ubizi ntabwo ari gukora ngo twabyumvikanyeho ntabwo ari kubikora ko tubyumvikanyeho ok nzavumenya umwanzuro wabyo aho umenya umwanzuro wabyo nta kindi dore ukuntu ibintu bimeze rero njyewe nubwo n'abandi guta igihe nta kibazo nubwo n'abandi guta umwanya nta kibazo buriya hari ukuntu ujya kubwira utabwira umuntu ikintu wazakimubwira akavuga ngo kuki utambwiye mbere wigize umbwira ndabyanga icyo ni cyo kintu nanze ndabikubwira nubwo ntacyo bireba aho uri kuvuga nubwo ntacyo wabikoraho nk'uko uri kubivuga ariko ubimenye kugira ngo n'ikindi gihe nibyongera kugaruka mu buzima bwacu cyangwa bwawe uzaba uzi ko nakubwiye ni ukuvuga ngo ikibazo dore gihari ni iki Samantha uvuga ko mwabyaranye nk'uko abivuga biravugwa nyine nawe arabivuga ni nawe ubivuga nta wundi Samantha uvuga yuko mwabyaranye umwana mu minsi ishize yarampamagaye nsanga ari mu kibazo kibi hahandi nawe nubwo yaba atari uwawe umwana ushobora kugira umutima ukavuga uti noneho nangereka ngira umutima mfashe nk'ufasha rubanda mfashe nk'ufasha umuntu ntazi nasanze Samantha bamusohoye mu nzu
ari ku gasozi ari ku gasozi ari hanze bajugunya utuntu hanze utujerekani udusafuriya nyine utuntu two twose batunaza hanze ari nyiri inzu wabikoze nge naraje ubwange nkuru rugendo njya hatuye sinari impaze yarandangiye ndahagera turaganira rarira twaganiriye rera kinda kinangira rera mbira ikintu byagenze byose namubaze se wewe bitakambira ngo we ntumwitaba telefone ye ntago uje umwitaba ntushaka no kumenya ko ibintu bimeze ndavuga nti rero nubwo naba ndi guta igihe nubwo naba ndi nyine nta kintu biri butange ariko nzabikugezaho uyu munsi nubwo navuze ntireka ngo uhamagare n'ubundi haciyeho iminsi mike ntagare iminsi myinshi utabare nk'umuntu basi ufashe nk'ufashe ipfubyi ufashe nk'ufasha rubanda ugire ikintu ukora byibura nk'uko wagikorera umuntu wese utazi Mwese mwa mwema chenjia na jikura hichi kuna nacho na jikura njewe Tumwa mbati nangwa kwenye nyikureho Hila kuitabaja njine Ushakwenda kumufashua kutichi yawe Hakuwe njino mwa nacho na mfasha na anja kupe Mwaka yukubge nacho na mfasha njewe Aliku nagubuze ufasha Mufasha nagu chibuze Mwaka mfasha nula chibura Aliku mba kufasha univiri biya chomucho Kutabiovi kanyewe na mfasha Na hachewa chini mpe Aliku mungu nacho na mfasha mo Kuna imu mbuge na wala vizina we Wala mbuge yungu ashaka mafaranga Yes apimisha nibyo yes ariko umuntu araba yasohowe mu nzu atishiye n'inza bamaye y'ibihumbi 35 ajye kuba nibihumbi 100 ngahe byo kujya kwishyura icinge cyo si kigeragezo cyangwa se si kizami wa muhaye oya naga kizami na muhaye ahubwo uvuga ngo yari yambwiye ngo ashobora no kuyaguza azamusubira ngo wayaguza wabona umuntu yakuya gutanga ingwate kayaguha kuri iki gihe wa muntu w'Imana we kuri iki gihe rinde muntu waguha ni note ariko waguza kuri iki gihe waguza nde amafaranga angana kuri tuvuga ibyo kuguza tubireke kuri iki gihe ninde muntu wavuga ngo aguhereje amafaranga nta kazi abone ufite uza gushakwishyura nta ngwate yaje nta televiziyo atunze yafatira nta kintango atafite yafatira kugira ngo amufatire umuntu waba uvuga ngo ujya gufurira abantu imyenda baguha icya 5 ufite umwana wishyura inzu mu mugaburira ukavuga ngo ugiye kuguza 100 akazakwishyura mu yakuye hese uretse ko nawe wamubwiye ikintu umugerageza uzi ko bitashoboka atanapfa yabonye nawe kumugerageza ngo basi mushakire umuntu ayaguza umufashe umva njewe niba njenge kumushakira umuntu yamuguriza nabanje muri bintu bitandeba njewe kuko we narishutize shute baziranye bamufashe amuguriza ko nemubwiye ibindi byose nago bikeno ibindi bo njewe okay basi yarayabuze none ko yayabuze se bizagenda bite yarayabuze igikubwiye ko yabuze yesu we ndakubwira ngo ejo bundi nta n'icyumweru kirashira nge nagiye warampamagara arira ni kuri umbwire gikoreka ikiganiro arira avuga ukuntu nta kintu afite bamutaye mu nzu umwana n'igikoma nyirinzu yafungiranye matera afungira n'iki yasohoye amabido n'amabase n'imyuko n'udutunguru nta igikoma niyo gisohoye ifi y'umwana arira avuga ati ndarahendaje amurimo amezi atatu inzu ishyutse 3.5 arambwira ati ndajya urwanjyana mu rugo iwawe umwana wanjye ati ndarya iki utwo turakatwo nadukora gute ndavuga nti byibura reka ngo uhamagara arambwira ngo ni kuguhamagara ngo nta kintu biri butange ngo n'ubundi nta kintu wamufasha ko ntujye umwitaba uri ko byumva ariko ndagira ngo kano kanya wiba umugabo we fasha nk'ufasha ipfubyi ubikore nk'ukorera undi muntu utazi ntutekereze ko ari umwana wawe sibyo ubikore nk'aho utazi ko ari umwana wabyaye byibura uvuga uti basi fakira n'ukwezi kumwe byibura wishyura inzu winjiremo sibyo ndumva ari ndumva heza kandi tekereza nta kibazo eze ibyo se mamsha kuba ni sawa ntare papabu Keza ni mingu wa mama gari yawe. Haguruka unsuze. Ya mbero mogwara wawe. Haguruka unsuze. Abadayimu wa nubara haguruka. Haguruka unsuze. Ya mbira shushu. Changa wa mbira ngonansu huuze. Kana nguwa agatewe wicha. Hira agatewe ndaibi bdiu yu magabu. Wicha yu. Se. Wimega suza huwa luri basi nga gwenu. Nangira kujise. Se. Kwa jira ungo nono humga murababana. Niko arakuba Nese naguri bunsuhuze Aragusuma bora mukanyira kwa kagira Sigura muna fita bazimu we gera hinze ka bazimu bamushizemo Keza Eh ariko wa mugane wasanga ari ndiye ko nica ari ka banze nica Kanyira kwa kagizi wetu Meze bite Keza Meze bite Keza Dere pawe shu Bimeze neza umva Dede Hirwa ibintu byose biza ku uyu munsi byihangande natwe byaraturiye Dede papa natwe byaraturiye Mama mukore wo Ikintu cyose uza kubona kibaye uyu munsi ukihangane Kuri dede kamukare nyine nuko byagenze
nuko bigomba kugenda sibyo tubabarire pe nizera kuri tayari none uko wamfasha kurera umwana we kuko ngo stress n'ibazo bimaze kundi nkuri nizera kuri tayari byo kubyaye ndi wajya guzukanya ivumbu ro kagenda uyu munsi nirunono noneho namaguru ndayafata ntabwo ncika ubunaje nje ariko ndawe wivuga nabi naje nje kuburyo noneho niba ushaka no byaye ndi byawe noneho n'umwana ndamugusigira hanyuma noneho ngiye nkwere kuburyo nange noneho nsigare nange nidegeye bya nkuko nawe ibyo ngo byubyikora ngo ngwiki njewe ngo ngende ariko ke reka mbanze noneho mubwire we ntunushaka ntugiye no kuvuga ikintu cy'ambere wanze kumfasha kurera umwana kwabyaranye ubu tuvugana bamaze kunsohora mu nzu naraye hanze mbunze n'umwana wiza nibyo kwisekesha hano mana ubu noneho kano kanya nta mikini hari yahanga byo guseka aho kugira ngo urakare akawa useke ntubona bintu bya gisekesha nkamwe rikona kanga gushebuka ubu noneho ndamumuterekaho noneho agende nabaje ajye kuzengurukana nawe abanze mvira bimvune nari mfite nanye nje nje gushaka akazi nje gukora nizere ko byose amaze uko nari nabikubwiye nizere ko amaze kumumpera nosi ya buri kimwe cyose ntabwo nje mfite umwanya gusekana nawe ubu ke nasekanye nawe ngeraho ngaho nunda bihaga none ndumva ngiye kubiruka ubu rero tapigezeho nafata umwana nange ubundi none nange nje nange none ko badusohoye mu nzu ubu ntago twaraye hanze ntago twaraye mu miyaga harahanga ntebera ibyangwa bari ko mubare mu muhere kubirenge we nange mu mpere kubirenge ndebera inkweto yambaye ndebera iyo shati ndebera iyo pantaro hanyuma ngiye ngo ndakomeza kurindagira ndebera rwose rebe izikama mbiri nambaye rebe n'ibi birenge byanjye ariko mwagiye mugira imitima mizima Oui, non, mon je ne sais pas si tu as vu ça. Je ne sais pas si tu as vu ça. Je ne sais pas si tu as vu ça. Je ne sais pas si tu as vu ça. Je ne sais pas si tu as vu ça. Je ne sais pas si tu as vu ça. Je ne sais pas si tu as vu ça. Je ne sais pas si tu as vu ça. Je ne sais pas si tu as vu ça. Je ne sais pas si tu as vu ça. Je ne sais pas si tu as vu ça. Je kandi bikemeza nyina n'ajye fashe ke nizere ko amubwiye nizere ko amubwiye ariko njye namubwiye ka kanya bansohoye mu nzu nta hantu ho kuba mfite nta ubu noneho byashanze noneho udufaraga twose nari mfite twacezeho ubu nange byanyu bina buza hondi niba temera kumfasha nafashe umwana njyewe nakibaza ndeke njye gushaka akazi nange ubwo nimara kugira icyo ngira ho nzaza umwana ngaruke ngiye gute mutware ibi byo guhora mubyembekeza amazi kandi akagira ku mashu amazi nsuzugura Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Chaque année, chaque coup de monte. Au Ghana, il y a des gens qui sont morts. Ils ont des lambiques à hausse. Nous courons. Nous courons. Cyangwa se atagize ikintu avuga akagomba kumumarira none hacika ahaguruka hangaho se tugiye kugana cyarago naje kurwana nawe siko numva uri kuvuga nta ikizima nuko igishoro cy'ambera gifite igishoro cy'ambera aragifite nta kibazo ke sagifite se aragifite ari ngugira amagambo icyo nicyo nkukunda wese ufite makeya ubu wakaba yakoze mufuka warambitse amafaranga uvuga ati nimba mukoresha yangaye eh hanyuma mugana nakoresha ibikorwa niba twe tugira amagambo menshi niba nakoresha ibikorwa amagambo ya reke ikibazo cyariko Chérie, dore dore yarakoshe mana abavawe abavawe oya shawe eh yamenye ko na papa yamwanzure ubujya mansanga ari nyine ariko umwana abimenye ari umwana none se urabona mwitayeho nabo yabonye ko atamwitayeho nyine akoshe mana abavawe tubwire ko nshaka turabyumva gute mbandi kumukanga ngo ndamusigira ngo neko yakisubiraho kuko nawe ntamuha ndamuhose yamumariye iki ndebera rwose ntamba nakina bikora ngewe reka kebekeza nkuko yakugenda kugisha inama anya nshaje byo manye kubitekereza hano ndane kubitekerezaho ariko kankubaze kuri giye ko rumbira ngo giye kubitekerezaho uri umwana w'uruhinja utegeje kubanza gukura kugira ngo ugire ibyo utekereza asi nkuru ugiye burimo ni iki ni ndagiye kugisha inama kugira ngo agaje kubanza kubitekerezaho keza ubi nishura kanga uvuze ngo giye kubitekereza barye nuzo ni byo kunsekera nta santi maze kugusekera namba giye mfite ubu kuri ubu burimo uraseka nkumva aho wanampenera bose uri guseka ibiki ngurasiga mu kiga noneho uyu munsi kama mbaye ndaguko
kurikira none none birangira ndabifata nta buri buntu cyangwa wajya kubona dukora duseka ukabona urancitse kajya ngo biragu ntago biri bugufi kandi kuri kwimana reba umwana ageje amezi 10 nta mva nta n'igicere cyiza nakiwenze buri munsi yaduhuye mu kigana arambira ngo ngiye ngo gufata umwanzuro ngo ngiye kubita utekereza ibiki urinjije nyabaki utazi gutekereza gufata umwanzuro n'umuntu witwa Yesu we witwa uyu mugabo ni igikoko uyu mugabo ni igisimba ni inyamaswa bubi niyo mpamvu zahora mbikubwira inshuro ijana ariko noneho kuri iyi nshuro shareka nkubwire n'umwana ndamushyira se ko ntaguri munsi ha ubu ndarayi hanze reba hano narayi hanze n'uyu mwana muri ino mbeho nana umupira w'imbeho imyenda ye banze kuyiduha barifungiranye reba uyu nguye amashati aziyambaye ateye amapasi reka imikundo se nakubwira keba reba amapantaro yambaye hanyuma ngiye nkomeze mureke ngagiye kubitekerezaho ngagiye kugira gute wamubwira umva ikintu maze kubona kwimbwa wamubwira neza wamubwira nabi byose kimwe byose birangana rero nashaka ajya reka mubwire nabi n'ubundi bwenda bizagira ngo bigire icyo bimukosora mu mutwe we mubwire neza se ubundi bwo bitangiye uyu mubwira neza sha turaziranye my friend ubonye ndamureka kunyuranyura no nkumva amagambo yamurenze yego ye wose kuri kuntu kabira kongura iki hari abantu muri comment nabonye bavuga ati iki kigabo wagicira umuhata akagikubita ubundi munsi bavuye kuri kuntu kari kuntu kabira kongura iki reka nkubwire kuri kuntu kabira kongura iki umunsi umwe nange ntazi amateka nzakora mu kiganiro muzayabona uyu muntu kuntu ameze hey, wewe umugabo cyangwa ndabira ngo umuntu twagiye kubana we cyakora imana ireba kuri uyu ari kuzantwikira nkari kuzantwikira munsi uyu ni wa mugabo hari abagabo bagateye gutya arakore kukavuga ugatogota byiburanye bakavuga ijambo rizima nase ubu ngubu ijambo rizima ajye kubwira ni iri sanye kuhangaje kubitekereza ese ushimire ko wantutse ucimire nge nta mashimwe yawe nkeneye cyo nkeneye ugusura yabo dore cyo nkeneye nukwita kuri ubu ngiye we nushaka numenye igicuri ishimwe wowe keza ubu se amezi 10 yose ashobora kubonye ugenda sha noneho haracuwa mbere mu muhanda cyako ari batwiruka hona kamera ntago ucika kirute ngo ugenda ujya he tanga umusanzu ucika ujya he kuri uyu mwana basi iki ni igikoko kuri kubwira uri kwivuna nusha kumubwira ahaguruka tumukagende nuse kuri kuvuga ngo ni igikoko kuri kuvuga ngo agende kandi amezi 10 yampaye iki hari n'igishe cy'ijana yampaye hari n'igihumbi yampaye aka kanya ndamukubita yari kuduheza ngo tujye kurya amajya kwivuzamo noneho usiku gihora ubona nse ko kagira ngo ndi mugenzi wawe ndakubwiza ukuri ngo cyaka niba mutwiri ko na kamera kuko nago namutse ari buncika kuri no nshuro ya gatatu ntago ari buncika bivuze kujya kumwezirikaho none ngo iki niba afite na telefone yaje ayizanye ndayimwaka ajye kuri ngwate ikintu cyitsa n'uburyo abaseka rwose ubona yabifira niba kuri mpamvu kwifinganya nacyo afite ngereka uri igikoko uri inyamaswa umva uri dayimoni wari igizi ngenda ushimishijwe n'iki undi muntu ababaye umwana ameze ashimishwa no kuba twebwe tubabaye nibyo bimushimisha cyo kintu maze kubona twese ari mayishi nababaye kwisibaho kuvuga ngo rero kwabana kwabara atagakishije nacyo bindi wange yewe okay wamwumvishe sibyo mpamwumvira ngo mu gerero ambaye amashata ateye mukundi gukeba ngo nta kintu bimureba urumva yakubwira ngo iki menya kandi ngo uyu umpamagariye Nisina bikubwiye ngayo ngo nabwo yaza yabajyahe kukubwira ari mu gutera amazi ku rutare niko bavuga uyu nakina twavuga ubarigemo nubira myenda nayi muciraho nka muhereza igitenge akaba cyagenda kenyeye tebera we ndebera ni myifungo ke ndebera nki myifungo pe umwana umuntu uzasanga ari wawe ari kuguza reka nkubwire ni uguci giti nzatumira kamera nkenye nuko umukubitira kuri kamera ku buryo isi yose zabibona ibyo namukoreye kugira ngo reka fayengu bari bifata cyane ubwo ngisangara wanje naze ko zase umva ubugoryo ngo se urumva nazi guha n'uburyo wankaranzemo yewe we ndebera rwose sha ariko nawe noneho utuntu ugenda ukoroga ufashe ibundi bitanu yego rata uheza kagura umwana mata wabiki wavuze n'igihumbi nta faranga afite ngayo nguko areka kuyagura imbyangwe ngo arayaguha ndebera rwose keza ashaka zangira ko bese Uyu nawe abaririra umuntu utanamwitaye ubuse nkabura muri rango bikumarira ngagira ate ndebera rwose shawe shareka kwivuna mwana wa yizi ni igikoko shawe umuntu abana afite umutima ngukunda abana ngo ihorere shu ushaka no kumureba ihorere ngasi ihorere basi egoko ashaka iki se mama arashaka papa wele gamara sarakurura na buri yake nubwo aba bari abantu n'ese ubwo cyamushaka basi wafashe umwana batari wari gufataze yendagiye rero ari mwitaga ngugize ute ucika uramuje nange tubireka kama mbaya mbaya nange duhana hanyuma ukagenda taho ndebe batumwana hanyuma shaka tugende
Ikinigiko kuri mubwira afata umwana se uyu nguyu urabona afite sentiment z'abana wewe. Yabo ku umuntu umugabo kujya mwana muririre gutya. Gikomeza gikagiye bundi hari igihe mba numva bundi nana gikubitira mu kigano ngewe. Hanya ngura gije bahagihore. Haguru kugenda bintu samabyinkiho. Ke nabwo namusi yancika. Si vrai sirka. Nago ari mvagurukana aha ngaho. Oya nti samantu urwane. Umva hari igihe umugabo ni neri mujinya nka mureba. Umva nahita mumira bubu. Urwane nawe ni umuntu. Ngaho mubwira sezera haguruka hano ribe kari gucika. Je suis un peu plus de temps. Cyenda kurira amezi 10 hegakiri gushinyika ubundi n'ukuri ku imana unamukeza akankubwira uyu mugabo naramwubashye muhi cyubahiro mugomba muha gaciro pe nk'umugabo ariko aho bigeze harije murankumva namuhikenya ari mubise none nawe uri gukaza uri mutuka uri mutuka shimisha utuke umbe ndashaka kureba uburyo uri buhaguruke hano nta n'igihumbu tsigiye ngo urashogoshe uragiye ubundi yahaje ngo kujya gukoresha ADN wampaye angahe ndajya kwikoresha wampaye angahe hari ni bubijana wa mpahe zibura akurangira umuntu we shaka umuntu yizeye akurangira umuntu uguza wowe hanyuma uzayamusubiza ninde wanguriza kazi ko nkora kazi wa mugushakira ukafite nawe ubwo arakubwira ati njye amafaranda yafite ngaya hano rahari ariko nago shaka kuyaguha arakurangira kuguza nawe yayakwime uko sukunaniza hari kunaniza nyine hari gihe nzagukubitira mu kiganiro witwa ngo waje ngo kwita abanyamakuru nzagukubitira mu kiganiro ubundi gihe none hasigaye wowe uzasigara ujya kundega none tujye kuregana kuko manike nibaze kurara hanze n'umwana tukaburara reba kubura ibyo ndi njye nyine nta kibazo bibaze kuburana n'umwana we yabyaye we yirirwa yifunze gutyo umwana yabuze n'amatayo nyine nagize ngo nze ngo musekere nkwereke ko nta kibazo ngo nuka rumwe ntago nakubashye bihagije sibyo nana mwihamba aho yashaka kanyica shakubona ubone no kujyana n'ushimara ubundi hari ukunyica birenze ubwo wanyice yego ye bakanga n'ibyo mu magenda gi hagu kugende ntacyo utanyeretse n'ubundi ndakuza bihagije oya byibura nubwo yafata bitanu nagara amafaranga menshi ugafasha nkufasha ifubyi mana we uziko nubwo uri kubanguza usaba imbabazi imbabazi zigiraho zigarukira ariko imbabazi ubu umuntu umeze gutya wamuha imbabazi kuki cyewe se nabanze kuramo umufuko uvuga uti akiga ukwezi kumwe genda uhaye ibyo musubire mu nzo kuko kanyine wabo kwezi wabo twakagushimira keza we kuzere kanyende ntabitumira bwa de kugende hari na telefone ufite ngo nkwereke none se reka nkubaze ugiye nge nifuzaga ko tumenya umwanzuro nyine ariko agiye he giye kare kugiye ikintu tubwiye urumva ikintu naguhamagara ese gusa naguhamagara nubwo ntacyo nsubije ariko gira ikintu ukivugaho icara gatoya tubwire wowe nk'umuntu musore none mu kuvuga ngo narabyaranye isaho ko umwako ko bwo gusubira bihakana kandi akibikwemeza ni igice impamvu cyane mwana uratekereza ko ari kiki kinagukurikiye akaba kubeshya yero giye bacyumba numba numba sinazi yaba tufiye mu bitushe tujye nk'indirimbo ina mu kiganiro cyasuka mu bwenge n'amanyama kuri n'amakuru n'amakuru bose mvuga ati nabwo isaje 2000 yewe ko byatangiye mwe barabizi cyamusaba ibintu bisaba ko ngomba gupimisha ADN akugo na solo mfite ivuga ngo gupimisha ADN nyenda ipimisha wa mayangahe kwa mayangahe iki kibazo ke hari umuntu avuga ubugo rya nawe umureba nawe ugakomeza ukamutega amatwi n'ese bari kuvuga urwa bifite 10 na kangahe hehe gupimisha wa mayangahe kandi ubundi utaha kumagara umugabo n'umugore ahubwo agende twongera guhura nzaza nitwaje inkoni ngo kubiteremo dati afata Je suis là. Je suis là.
Ngo nge nta kibazo mfite ngo nge ndishimye ngo nge nawe kugikura mugabo ari igikoko numufunga mutwe nta bintu by'imuhagira ibazo umuntu umwana arira kuri agakomeza akareba reba gusa nge narabikubwiye ko namuvuyeho ahubwo buri iyo duhuye buri yange iyo duhuye nibwo ndushaho kugira gahinda n'ubuso ubona stress nari mfite wenda numvaga nta birenze natangiye kwiyakira byo kurahanze byo nacyo bimbwi ariko noneho baze kuba uri kumwe n'umuntu twa nkarabyaranye none akari bwa gahinda karushaho kwikuba ikintu mbashije kubona kino mbashije kumubonamo mu mutwe we turi kumuhatiriza turi kumushyiramo ibintu bitamurimo kandi bitazanamujyamo buriya iyo umuntu ubona hari igitekereza gufiteho cyangwa ubona zahindukamo uramureba nawe ukabyibwira niba umuntu adashobora kuvuga ati wenda reka mfate igihumbi niba adashobora kuvuga ati reka umwana byibura namutekereza naramubwiye ni basi fashe umwana umufashe inzererezi umufashe nkawe nta kintu nta mugabo yakwihera kagiye maze kumumenya ko yabaye inyamaswa Iyo umuntu adakoze ikintu ku bushake n'ubundi akagikora ku ngufu ni kimwe no kutagikora. Sibyo. Ni umuntu mukuru arakuze arabibona ubuzima urimo arabizi byose ariko arabyirengagiza. Ikintu ukora nk'uko utamurega ko kuvuga ngo nta bimenyetso. So ariko Imana inanshire n'inzira ni ukuri ibintu birakabije. Ikenewe ni cya kimenyetso agusaba nta n'ikindi. Ahari kugutsindira ahari kuburanira amafuti nabwo ni amafuti ari kuvuga ngo akeneye ngo ikimenyetso cyerekana ko umwana ari rega iriya niyo turufu n'abafite kandi koko ariko nawe ni amafuti ariko wowe nyine arayitwaza ayo mafuti kuko wahuye n'umuntu kuki utekereza ko yahuye ayo mafuti warayitwaza nta wundi yagusanganye ko atekereza ko ari uwundi muntu ari undi yagusanganye nawe ntawe aranagira ati rwose nge nkuzi nk'umuntu usenga ariko sinibaza impamvu ibyo bintu byakugezeho amafuti na satani bateye umuntu wambwira ko umuntu gute atekereza icyo kintu akakishyira mu mutwe we kikamujyamo nta n'ahantu yagikuye ntagira icyo ahindura ntagira ikindi kintu atekereza mu mutwe satani abantu bamfashe rwose nge ndashaka kuva gucana n'agasuzuguro k'uyu mugabo yewe ndasaba imana mva senga uko ubashije ndasenga mu mbaraga nkiyamfite n'abadukurikiye nabo badusabire aya mafaranga aboneke Ucaga suzuguro. Ukuri suzuguro kwa diamond. Reka mbariko nanabivuga. Cha birakabije pe. Kubera ko nago bavuga ko ari muzima n'ubundi wasanga bamugana atari na muzima. Nta buzima bumuri. Sha ngenda reba harije mbona rwose ajya ngafite ikibazo. Kwese nta muntu utagira ikintu bita impungo cyangwa imbabazi mu mutima we. Iyo utagifite ntekereza ko waburwaye nyine. Nta muntu utagira impungo cyangwa imbabazi. Twese umuntu wese yarabiremanywe nago tubinganya. Buri wese arikagira uwo mutima nama nimba atawugira afite ikindi kibazo shake sinzi ibyo ari byo ndareka dutegereze turebe nyuma y'ibingi uko bizagenda naho ngenda abona byanyibije muveho
Kenda muvuye ahubwo nk'ubu ngo bambwiye ngo duhuze nkagira ngo wenda hari uburyo mwaganiriye mu hari n'ikintu kigiye guhinduka. Ntundi raza ngasanga ni kwakunda. Nari navuze kubwo ikintu cyabaye cyo kuba utari mu nzu uri hanze. Hari giye wandi umuntu ashaka kumva ikintu gikomeye akavuga ati noneho hano ndabona bigeze habireka mufashe. Bibaho. Sha uri yawe aho yavuga nti raho kugira ngo azavuge ngo nta kintu twamubwiye ngo sinabimenyereka mbikora. Muhamagara ndumwe. Ariko buno turamumenye. Tumureke rwose je ntago twari kuzambira tuti Samantha gize cyo sinicya kuvuga ngo ntacyo ngo ntabyo mwamwe eh ntabyo twamenye icyo nifuzaga nuko umubona wese ubu kuhera hasi kugira hejuru turamuzi kwameze araduhakaniye ntacyo kumariye nta nta na kimwe rwose nge nahise mukwitura niba azi ko ntancu nabavande mwugira ntaba byayi bakuri hafi bari hafi yawe bivuga ngo urabatakira ari we muntu wanyu nubwira kureba gaseka kureba kamwe abagome niko bamera ariko aragusekeraga katsekera ku munsi w'iryinyo nuko nakimubwiye nuko yumva ko nta kintu yakumarira amafaranga ndayafite ariko sinayaguha none njye gushaka buguza nzaya kwishyura njye buriya reka nkubwire cyokora imana imbabare n'abantu bambabare ko buriya kamere muzi uyu mujinya yari ihagutse pe kubona umuntu akubwira ngo mfite amafaranga ariko sinayaguha ngo ndayafite ariko sinayaguha ngo ushaka kuyaguza azi ko ntakazi ufite tubyihoreje oya buri akamere mujinyari zamutse barabya bihindutse ariko tubyihorere reka turebe basi amaherezo y'ibingi buko bizarangira nakundi nyine ukuri nta kindi kintu twakora n'ukuri ubuzima bubi ubamo kare ko kashiruka bavamo nta ubuzima bubi buhoraho cyane sibyo kwako niwe muntu wanyuma uruhari wo gutakira wari wizeye nakundi natakira pe wari wizeye abandi turi gutakira nimwe mudukurikiye nimwe muri kureba iki kiganiro nimwe mwabonye uko umugabo yamuye uko umugabo yadusubije n'amagambo yavuze mwayabonye nta kindi kintu twakora ntago twajya kumurega nta cyo kimenyetso kitabonetse bivuze ngo harasabwa kugira ngo ubashe kuva muri kino kibazo harasabwa kugira ngo ubanze utemeshe wa mugani aboneka ruwe cyangwa ataruwe kandi ayo mafaranga ni menshi ni ukuri nta nubwo tuvuze ngo uwo runaka ngo yafatwe yatanga ihoya Nese ijana bari guha ari bane wagize ngo ADN ntiyabivuyemo bijya kurindi biva byarangiye rwose ibihumbi bibiri nubwo yabitatu ni inyongera nabanga inyongera cyane rero nagira ngo twese hari abagabo benshi bateye kuriya hari ingo nyinshi zabanye kuriya hari abantu benshi bateye nkuriya kandi hari abamama benshi bameze kuriya kandi bubatse bari kurera abana maze nkuri mwana ukamerera agakura we yamara gukura agahita aza ngo ndamushaka ariko sha iyi hari abantu bamera gutyo yabona kuza umwana atangiye gukora akazi abonye utufaranga ati mwana wanjye cyane rwose ibyo rero mwabibonye ni ukuri twizere ko nta mujye mwandika muri comment mutange inama ni ukuri tanga inama n'ikindi gitekerezo waba ufite kugira ngo tubashe kuva muri kino kibazo abashe nawe kugira haba ndetse n'aho abarizwa bashe kuva muri bino bibazo mbese nawe abeho nk'uko n'ubundi yari abayeho sibyo nicyo kintu nababwira umugabo nawe mwamugira inama ku giti cye nawe mwamubonye ko nawe nyine aba ari aho ngaho ariko igihe kizamubwira Samantha nuko nifuzaga ko nyine tumuba hafi nk'umuntu nk'umubyeyi kwese tura ababyeyi mwese mu bintu mwabaze uko bibaho byababaho ubwo ufite inama yamugira yaza kuza kwandika muri comment ukamubwira cyangwa se yumva yakora ukandika muri comment tukabona ko hari ikintu byatanga no agasubira kuri bwa buzima sama niba hari ikintu umva ukindi warenzaho cyake none nta byinshi byo kuvuga mfite ngiye bamaze gushira ivuga pe nta byinshi byo kuvuga basi bangira izo nama nyine banasengere bambe no hafi ibindi ubwo uko Imana izabigenza nyine ngenza nzajya nzanshima Imana nyine ko hari cyahindutse ibindi tubirageje uwiteka Imana ibirebe niyo nyine tubirageje ubwo niza duha igisubizo nituzaza kuri kamera hari uko Imana yabigenje hari icyakoretse iki kitarakoreka tuzaba ducecetse reka dusoreze hano dusoreze hano cyo